ikaze muri uyu mwanya mwiza wo kwiga ibyigisho bya Bibiliya. Aho tugeze ku ngingo kwa mbere w'isabato tariki 17 Ugushyingo. Ni ingingo ivuga ngo ibimenyetso, imirimo ndetse n'ibitangaza. Turi ku cyigisho cya 8 twatangiye ejo hashize. Icyigisho tuzakomeza kwiga muri iki cyumweru cyose, icyigisho gifite umutwe uvuga ngo gusoza ubuhanuzi bwo mu isezerano rya kera. Twabonye ko muri iki cyigisho tuzagenda dusesengura ubuhanuzi bwari bwaratanzwe mu isezerano rya kera n'abahanuzi batandukanye, bibanze ku gitabo cya Zaburi ndetse n'aba Yesayi ndetse n'aba Yeremiya, aho bavugaga ibyo kuza kwa Yesu Kristo agombaga kuza muri Isirayeli, akavukira mu isi ari Umuyuda, akavukira mu gace ka Betelehemu ndetse akaza no kuba umucunguzi wabo nka Mesiya. Uyu Mesiya wari kuzaza ni we tuzimbikamo tukareba muri iyi nsanganyamatsiko y'iki cyigisho muri iki cyumweru cyose, uburyo ubuhanuzi bwari bwaravuzwe mu isezerano rya kera bwasohoye mu isezerano rishya, ndetse tunitsa cyane ku kibazo kibaza ngo mbese ni iki dushobora kwigira ku makosa y'Abayuda banze kwizera Yesu nyamara babona ibimuhamya byinshi. Tuzagenda dusubiza iki kibazo. Ingingo y'uyu munsi rero ivuga ibimenyetso, imirimo ndetse n'ibitangaza. Mbere yuko tuyinjiramo neza, reka tubanze dusenge. Imana nziza, tugushimiye ko uduhaye amahirwe yo kongera kwiga ijambo ryawe, ubishimirwe. Turetse Mwuka Wera ngo abane natwe kandi aduhire, aduhe kumva no kumvira, ndetse aduhe no gusobanukirwa neza ibyanditswe byera. Umwanya ubu w'ingenzi uhire buri wese tubana, ubundi abane natwe. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Muri iyi ngingo batubwira ko ikiyongera ku bitangaza bigaragara Yohana yakoresheje agaragaza Yesu nka Mesiya, yananditse ibiganiro byagutse byerekeranye n'ibimenyetso, imirimo ndetse n'ibitangaza Yesu yakoze. Ibimenyetso n'ibitangaza by'ubwabyo ntabwo byari igihamya kigaragara cyangwa gifatika cyemeza ko koko Yesu ari Mesiya gusa, kuko n'abahanuzi benshi turabizi, abahanuzi b'ibinyoma batandukanye bakora ibitangaza byinshi, no mu Rwanda murabizi, mujya mubibona, bakiza abarwayi, birukana abadayimoni n'ibindi nk'ibyo, ariko niba bisobanuye ko ari imbaraga y'Imana. Niyo mpamvu nano batubwira ko imirimo ni ibitangaza bitandukanye n'ibimenyetso Yesu yakoze bigaragara mu butumwa bwiza bwa Yohana, si byo gusa bigaragaza ko Yesu ari Mesiya, ahubwo Yohana yanditse ibimenyetso atari ukubera kugaragaza icyo gusa, ahubwo ashaka kugaragaza ko ukora ibitangaza akomeye, ndetse ibimenyetso Yohana yanditse byari bifite umwihariko wo kwerekana Yesu nka Mesiya no kwerekana ko mu by'ukuri yaje aturutse ku Mana Data wa twese ubwayo. Turasoma muri Yohana igice cya 5 duhera ku murongo wa 17, dusome no murongo wa 20, dutaruke dusome no murongo wa 36 tugeze ku murongo wa 38. Murongo wa 17 aranditswe ngo, ariko arabasubiza ati, Data arakora kugeza n'ubu, nanjye ndakora. Murongo wa 20 ukavuga ngo, kuko se akunda umwana we akamwereka ibyo akora byose, ndetse azamwereka n'imirimo irutiye kugira ngo mutangare. Dutaruke tujye ku murongo wa 36, haranditswe ngo, ariko mfite ibimpamya biruta ibya Yohana, kuko imirimo Data yampaye ngo nyisohoze, iyo mirimo nkora ari impamya ubwayo yuko Data ari we wantumye. Murongo wa 37, kandi Data wantumye nawe yahamije ibyanjye ubwe. Ntimwigeze kumva ijwi rye habe no kubona ishusho ye. Murongo wa 38, ndetse nimufite n'ijambo rye riguma muri mwe, kuko uwo yatumye mutamwizeye. Hano hari ikibazo kibaza ngo, ni mu buhe buryo iyo mirongo igaragaza isano iri hagati ya Yesu ndetse n'Imana Data wa twese, by'umwihariko mu cyerekezo cy'ibimenyetso? Imirongo iragaragaza ko Yesu Kristo yavuye ku Mana, ndetse ibyo akora bituruka kuri Data wa twese cyangwa ku Mana, kuri Se. Yesu yakoresheje ibimenyetso kugira ngo agaragaze ko akorana na Se. Bombi ni umwe. Imirimo yagaragaje ko Data ari muri we, nawe akaba ari muri Data wa twese. Nk'uko tubona muri Yohana 10:38 no muri Yohana
igice cya 15 umurongo wa 10 n'uwa 11. Reka naho tuhasome Yohana igice cya 10 ku murongo wa 38 haranditswe ngo, ariko ninyikora nubwo mutanyizera, mwizere imirimo ubwayo kugira ngo mumenye neza yuko data ari muri njye nanjye nkaba ndi muri data. Yohana igice cya 14 umurongo wa 10 n'uwa 11 ho hakavuga ngo, ntiwizeye yuko ndi muri data na data akaba ari muri njye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo data uguma muri njye niwe ukora imirimo ye. Nimunyizere mwemere ko ndi muri data na data akaba muri njye. Ariko rero nimutizezwa n'ibyo mvuga, munyizezwe n'imirimo nkora ubwayo. Twagiye tubona imirimo itandukanye Yesu yagiye akora n'ibitangaza, azura Lazaro, akiza akana akobwa ka Yayiro, aho umurimumyi, n'ibindi bitangaza bitandukanye, ahaza abantu 5,000, arongera ahaza abandi bantu 4,000. Abo babaga ari abagabo gusa hatarimo abagore n'abana, bivuze ko yabwiraga abantu ati, okay, mwishingira ku magambo yanjye ahubwo murebere no ku byo nkora byibura mwizezwe nabyo. Intego yo kuza kwa Yesu yari iyo gukora imirimo y'uwamutumye kugira ngo iyo mirimo igaragarizwe isi. Ni ukuvuga ko yaje gukora imirimo se yamutumye gukora, kandi imirimo yakoze yahamije ko yari yaraturutse kuri se. Ariko nanone nk'uko twamaze kubibona, nubwo hari ibimenyetso bikomeye ndetse n'imihamya biturutse ku bantu benshi, abantu bakomeje guhitamo kutamwizera. Abayobozi b'idini babajije Yesu bati, uzageza he kwiyoberanya? Niba uri Kristo twerurire. Yesu arabasubiza ati, narababwiye ariko ntimwizera, kandi n'imirimo nkora mu izina rya data nayo irampamya. Yohana igice cya 10 umurongo 24 na 25. Iyo Yesu aza agahita avuga ko ari Mesiya, abayobozi b'idini bahoraga bashakisha ikintu bamurega, bagombaga guhita bamusingira kuko yari abizi Yesu yagaragaje imirimo yari yarakoze. Iyo Yesu avuga ko ari Kristo, bari kubihakana mu buryo bworoshye. Ariko se ni gute bari guhakana ibimenyetso, imirimo ndetse n'ibitangaza? Ibyo byari ibihamya bikomeye bigaragaza uwo yari we ndetse n'aho yari yaraturutse. Yesu yanze kuza gutyo gusa avuga gusa, ahubwo yaje avuga ndetse anakora, kandi imibereho ye yahamyaga ko yaturutse ku Mana. Imirimo yakoraga, ibitangaza yakoraga, ibyo byose byari ubuhamya bushobora kwemeza abantu ko yaturutse ku Mana. Iyo bumvaga avuga, bahamyaga ko nta wigisha nka we. Iyo yakoraga ibitangaza, babonaga ko ibyo akoze bitigeze bikorwa n'undi wari wese, ndetse n'ibizakorwa n'undi wari wese, ko n'ibitangaza yagiye akora bidasanzwe. Cyakora batubwiye ko hari n'abahanuzi b'ibinyoma bashobora kugerageza gukora bimwe muri byo, ibyo bitahamya ko nabo batutse ku Mana. Ariko nk'uko twabibonye, ab'iki gihe ibyo bakora binahabanye n'ibyo bavuga. Si uko umwuka w'Imana ukora ibitangaza wavuye mu bantu cyangwa udahari, ahubwo tubamenyera ku mbuto zabo. Akenshi naga abantu babaho imibereho ihamanya n'ibyo bavuga ko bizera, ibyo bakora bihabanye n'imibereho yabo ya buri munsi. Ariko Yesu Kristo yari umwana w'Imana, ndetse ibyakoraga, ibyavugaga, imibereho ye hano ku isi mu gihe yahamaze cyose byahamije ko yari yaraturutse ku Mana. Ni mu buhe buryo dushobora kwirinda kugira imitima yinangiye tubona mu bayobozi b'idini? Ni mu buhe buryo dushobora kuba turwanya umurimo w'Imana mu mibereho yacu kugira ngo twirinde kugira imitima yinangiye tubona muri abayobozi b'idini? Icyabidushoza ni ukwakira Yesu Kristo mu mibereho yacu, kandi tukemera guhinduka rwose, tukagira umuhati wo kureka inzira mbi, tukemera kuyorwa na Mwuka Wera, kandi ibi tuzabishobozwa nitwemera kuyoborwa n'imbaraga y'Imana. Ni mu buhe buryo dushobora kuba turwanya umurimo w'Imana mu mibereho yacu? Kurwanya umurimo w'Imana mu mibereho yacu nta kundi uretse kwanga guhindurwa n'imbaraga iri mu ijambo ry'Imana. Kuvuga ko twizera Yesu Kristo n'abademoni barabikora ndetse bagahindishwa imishyitsi nabyo, ijwi ry'Imana rikabakanga, ariko ntago biratuma bizera na rimwe. Niyo mpamvu natwe igihe cyose twanze kwizera Yesu Kristo ngo bihindure imibereho yacu, tugire imibereho ihindutse, yamya ko twamumenye, naho tuzaba dutaniye n'abadayimoni.
kumwizera ku munwa barabikora kuko barabizi ko akomeye, ariko ibyo nibibahindura. Rero guhinduka niko konyine kuzagaragaza ko tutakiri mu mwanya urwanya Imana. Imibereho yacu ikwiye guhinduka kugira ngo ibihamya Imana bitari ibyo bazatubona, babone ko turwanya Imana nyamara twitwa ko turi abakorera Imana. Mwari dufashe kandi duhindure rwose, mukabera abandi natwe mu izina rya Yesu. Amen. Turagushimye Mana, tugushimiye kubw'umwanya mwiza uduhaye. Twongeye gusobanukirwa ko dukwiye kukwizera nk'uko ibyanditswe byabiguhamya, kandi tukemera guhindurwa n'imbaraga yawe ihindura nk'uko yahinduye abandi. Natwe turi bamwe muri abo bashobora guhindurwa nayo igihe cyose tukwizeye. Uduhe kwemera kuva kwizima, uduhe kukwakira no kuguha umwanya mu mibereho yacu, maze duhindurirwe kukumenya kandi tube imibereho ihamya ko twakumenye. Mubwo bane natwe ukomeze kuduhira mu mirimo yacu ya buri munsi. Ushaka kandi ushima ibara byo bibaho mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.